Your Talk News. Your Talk News. Ibi byiza kuri mwese twongeye kubifuriza kugira impagarike n'ubugingo. Turaje kugira ngo turambure iby'amakuru bikomeje kugenda bigarukwa mu gihe mu bice bigiye bitandukanye. Kuri ubu inkuru ihari ndetse nakomeje kugenda igarukwaho cyane n'ibigendanye no gutangazwa kw'abasenateri bahagarariye intara enye ndetse n'umujyi wa Kigali hano mu Rwanda, n'abasenateri baba baje n'undi mu nteko nshinga mategeko bahagarariye n'undi cyangwa se baje mu nshingano zihariye zo kumenya, kugenzura ndetse no gutora amategeko. Sena ikaba ifite inshingano yo guha ibitekerezo umutwe w'abadepute mu nteko nshinga amategeko y'imari ya leta mbere yuko ritorwa n'ubundi burundu. Ubwo ni itegeko, birumvikana, nabo bafatanya n'abadepute mu nteko nshinga amategeko. So anyway, ibyo rero tugiye kubigarukaho. Ariko kandi mu basenateri batangajwe, senateri Evode Uwizeyimana iri zina ntago ryumvikanye muri aba senateri uko ari 12 batangajwe. Turaza kugaruka ku mpamvu, hari amakuru akomeje kugenda hwihwiswa by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga agaragaza yuko uyu mugabo yabahawe imirimo mishya cyangwa se akaba yaba n'ubundi azaza mu bagomba gutangazwa na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Tugiye kubigarukaho, tubabwira amakuru yose uko akomeje kugenda yitwara. Ndizera ko muraza gusobanukirwa na byinshi biri mu bikomeje kugenda bigarukwaho muri rusange. Reka twihute cyane. Evode Uwizeyimana ni umwe mu basenateri bagiye bagarukwaho cyane, ni umwe mu basenateri bagiye bavugwaho byinshi bikomeye. Akaba umwe mu basenateri banakomeye uyu munsi mu Rwanda, banazwi by the way. Ntekereza yuko aba bandi ushobora kubavuga wenda ukumva izina uryumvise bwa mbere, ariko byagera kuri senateri Evode Uwizeyimana bo bikaba ibindi. Umusenateri rero umwe mushya, niwe musenateri mu basenateri 12 batorewe kwinjira muri Sena y'u Rwanda mushya, abandi bose nabasanzwe. Komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje by'agateganyo ibyavuye mu matora y'abagize inteko nshinga amategeko umutwe wa Sena yabaye n'ubundi kuri uyu wa mbere tariki ya 16/2024. Ni amatora yasize hatowe abasenateri 12 bagomba guhagararira intara enye n'umujyi wa Kigali muri Sena y'u Rwanda. Abatowe barimo n'ubundi ambasaderi Rugira Amandine wigeze guhagararira u Rwanda mu Bubiligi, mu bihugu n'ubundi by'Ububiligi, mu bumwe bw'Uburayi, Congo Brazzaville, Malawi ndetse na Zambia. Guhera ambasaderi birumvikana. Hanyuma rero ambasaderi Rugira yatowe guhagararira intara y'Amajyaruguru nyuma yo kugira amajwi 211 angana na 62 n'ibice 61%. Uyu mudiplomate wabaye umusenateri mushya uri mu batowe n'ubundi kujya muri Sena mu Rwanda, muri Sena y'u Rwanda. Hatowe kandi nyina wa Mwiza Letitia wari usanzwe ari muri Sena mu icyuye gihe n'ubundi. Nyina wa Mwiza rero wanabaye umuyobozi wa kokeje ya kaminuza y'u Rwanda y'ubuhinzi n'ubworozi Kavemu, yagize amajwi 246 angana 73%. Usibye abasenateri babiri bo mu ntara y'Amajyaruguru, intara y'Amajyepfo, Uburengerazuba, yego Uburasirazuba, zabonye abasenateri batatu bazihagararira. Mu Majyepfo ruhatowe Umuhire Adrien wagize amajwi 372/42%. Uri mu basenateri barangije manda. Yanatowe na Uwera Aproji, nawe wari mu basenateri basoje manda, cyo kimwe na Kitatire Sosten wari usanzwe ari umunyamabanga mukuru wa Sena y'u Rwanda. Mu Burasirazuba hatowe Bidereja Bond, John Bond wari usanzwe ari umwe mu bagize Sena kuva mu mwaka 2019. Dr. Arveri Mukabaramba wari usanzwe ari vice perezida wa Sena y'u Rwanda ushinzwe imari n'abakozi ndetse na Nsengi Yumva Frijance wari usanzwe ari perezida wa komisiyo ya politiki n'imiyoborere muri Sena y'u Rwanda. Ni mu gihe kandi mu Burengerazuba hatowe Mureshyankwano Marie Rose, havuga Imana Emmanuel ndetse na profesa niyo mugabo Cyprien, bose rero bari abasenateri basoje manda. Naho mu mujyi wa Kigali hatorwa Nyirasafari Esperance, angane wategerejwe kumva amazina
akakaye cyangwa se akomeza kugenda yumva cyangwa se bivuga ngo ese yari asanzwe n'ahandi ngira ngo mwumvisemo amazina akomeye yagiye abana b'abaminisitiri hanyuma rero mu mujyi wa Kigali tayari aha niho baro baruzingi bategereje kumva ese Evode Uwizeyimana arazamo no reka turaza kubigarukaho Nyirasafari Esperance wari usanzwe ari vice perezida wa sena y'u Rwanda yajemo ndetse akaba agizwe n'abasenateri 26 abasenateri 26 rero bamara imyaka 5 yongerwa rimwe gusa kandi nibura 30% bagomba kuba ari abagore senateri Evode Uwizeyimana impamvu umisemo kumugarukaho uyu niwe wari senateri w'uyu mujyi wa Kigali niwe wari umuyobozi n'ubundi mu basenateri hano nikuvuga ngo uyu mwanya Nyirasafari Esperance agiyeho Evode Uwizeyimana yarawuriho nikuvuga ngo rero mu mujyi wa Kigali hagomba gutorwa umwe bitandukanye no mu zindi ntara ego sena rero y'u Rwanda nk'uko nari kubwiye bifite abasenateri 26 ndagira ngo ahangaha munkurikire neza kugira bamuze kubyumva igizwe n'abasenateri 26 12 muri bo baratorwa urumva batorwa n'inzego zihariye n'undi hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu hari n'abandi rero 8 bashyirwaho na perezida wa Repubulika y'u Rwanda 4 bazashyirwaho n'ihuriro ry'igihugu nyungurana bitekerezo imitwe ya politiki byumvikane ko ubwasigaye abandi bagera kuri 16 uri kumva 12 prito ubwo n'umunani bashyirwaho na perezida w'u Rwanda abandi 4 bagashyirwaho n'inama y'igihugu nyungurana bitekerezo imitwe ya politiki kumva abo rero babaye 12 ukongera kuri bariya 12 bakahita baba 24 muri rusange ni mu gihe rero umwe atorwa mu barimu cyangwa se abashakashatsi bo muri kaminuza no mu mashuri makuru na ya leta mu gihe atorwa n'abarimu cyangwa se abashakashatsi bo mu mashuri makuru nayige undi nawe yego undi at nuko ngo abo babiri basigaye birumvikana ni 26 bagomba kuba bagize sena tubonye 24 ndabwiye ngo umwe atorwa mu barimu kumva ndetse n'abashakashatsi bo mu mashuri makuru na za kaminuza ariko bya leta aba undi agatorwa mu mashuri makuru uri kumva mubarimo n'abashakashatsi mu mashuri makuru na kaminuza byigenga bombi bakahita buzura 26 sena rero ifite inshingano zo kugenzura ibikorwa bya guverinoma no kugenzura ishyirwa mu bikorwa by'amahame remezo irindi hame ni ryo kurandura burundu amacakubiri cyangwa se ivangura ryaba rishingiye aho ariho hose gushyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda iri hame ryo gukemura ibibazo ndetse biciye mu biganiro n'ubwumvikane rigendanye no guharanira leta ishingiye ku mategeko na demokarasi guharanira ishingi guharanira n'ubundi yego leta ishingiye ku mibereho myiza y'abaturage hari kandi inshingano zihariye nko kwemeza ishyirwa mu bikorwa ry'abayobozi bamwe mu nzego za leta iyo bamaze gushyirwaho inama y'abaminisitiri banyuze hano kugira ngo haganirizwe bumve n'ubundi inshingano bagiye kujyamo baganizwe bumve inshingano bagiye kujyamo nukuvuga ngo indi yihariye rero nuko indi inshingano yabo yihariye no kumenya kugenzura gutora kugenzura no gutora amategeko sena rero ikaba ifite inshingano yo guha ibitekerezo umutwe w'abadepite mu nteko yego kumushinga wigenga w'ingingo y'imari ya leta mbere yuko ritorwa n'ubundi burundu uri kumva hakantu sinzi niba gukumvise neza nukuvuga ngo sena ifite inshingano yo guha ibitekerezo umutwe w'abadepite mu nteko cyangwa se mu mushinga w'ingengo y'imari ya leta mbere yuko utorwa burundu so anyway ngaye ngukorera ngira ngo muri abasenateri Evode Uwizeyimana ntago mumwumvisemo bamwe bavuga ati birashoboka ko yaza muri bano 8 bashyirwaho na perezida w'u Rwanda kuko niho wenda hasigariye abandi cyangwa se hari amakuru yakomeje kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga agaragaza yuko senateri Evode Uwizeyimana bishoboka ko ashobora kuba umuyobozi mukuru w'umujyi wa Kigali ubwo uriho ntago tuza ashobora kujya kuko uyu mugabo byanga bikunda agomba kubona umwanya muri guverinoma ibyo ni ibitangazwa ariko reka mbabwire nti mwabantu mwe reka tubitegereze turebe dutegereze bano 8 bashyirwaho na perezida wa Repubulika y'u Rwanda
tujye ko senateri Vodwaza Uwizeyimana yaza kuzamo ubwatajemo twategereza indi poste ashobora kuba yajyaho. Yego. Ibyo rero ni bimwe mu bikomeza kugenda bigarukwaho. Senateri Evode Uwizeyimana ni umwe mu bakomeje kugenda bagaragaza yuko mu by'ukuri uyu munsi ibigendanye n'imiyoborere, ibigendanye na political leadership, arabisobanukiwe kuyobora ni ibintu byiwe, bisa nkaho mu by'ukuri kuba yaza muri bano munani Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ashyiraho ntacyaba kitunguranye, ndetse no kuba yahabwa undi mwanya mu miyoborere cyangwa se no mu mitegekere y'igihugu, nabyo ubwabyo navuga yuko ntacyaba gitunguranye muri rusange, navuga yuko byaba ari ibintu bisanzwe. Ngayo nguko rero nuko amakuru akomeje kugenda yitwara, ndizera wasobanukiwe ku bigendanye na Evode. Muri comment andikamo uyu mugabo wowe umubona ute Evode Uwizeyimana.